imyaka igenda ishira niko ama groups cyangwa se gang z'abarapa zigenda zikura hano mu Rwanda. Nkuko twagiye twumva ngo Tuff Gang, Trapish Music n'izindi, ariko ntabwo aribyo nshaka kugira ngo tugarukeho uyu munsi. Abantu benshi ntabwo baramenya gutandukanya iyi generation nshya y'abaraperi, aho ushobora gusanga bakuzanya uwitwa Storms kumutandukanya na Blue Boy cyangwa se T byakubera ingorabahizi. Niyo mpamvu nifashishije imbuga nkoranyambaga zabo n'amakuru make ngenda nkora ku ruhande, nagerageje kubakorera difference hagati y'abo ba rappers. Tugendeye ku buryo bagiye batandukanye ku ma labels cyangwa se gang zabo, nifuje ko uyu munsi twavuga kuri Violation Gang, GMF cyangwa se iyo bita Get Money Forever, hamwe na TMN cyangwa se True Melody Music, kuko arizo zisa naho zikunze guhuza abahanzi ndetse bagakora ibintu byiza no kuri iyi mihanda. Ayo ma group labels cyangwa gang uburyo yubatse kitsemo ni uburyo bwiza ku buryo ki usanga buri group ifite producer wayo. Nka urugero nka Violation Gang ubona ko producer bari Juni Quickly, nari hitwa GMF bakagira producer bita AY, igihe iyo bita TMN producer bari Mentis uzwi nka Babayute ba. Twihuse reka duhere kuri label yitwa TMM cyangwa se True Melodies Music, igizwe n'uwitwa Mzee the Great, uzwi mu ndirimbo nka Busy. Iyi ndirimbo Busy yamenyekanye cyane akagira n'indi bita Gang yose ni One, hakaza n'undi musore w'umuhanga uzwi nka Hermes ufite track bita Abavetera, ariko yamenyekanye cyane mu ndirimbo afitanye n'uwo bita T bita Back to Back. Imahaza muri murapo bita Rene ndetse na producer wabo bita Mentis cyangwa se Wabayute. Indi recording label yitwa GMF cyangwa se Get Money for Life, igizwe n'uwitwa Taz the Pimp cyangwa se Prophet, umurapo ubona ko ufite ejo hazaza, ufite album yitwa Young King n'indirimbo nka Fashion Shit n'iyitwa San n'izindi. Abandi barapa bari muri iyi label harimo nk'uwitwa Honey na Popa ndetse na producer wayo witwa AY. Icyo iyi label irusha izindi nuko yo ifitemo n'umuhanzi utari umurapa bita Kaya, uzwi mu ndirimbo nka Tona yakunzwe hano mu Rwanda n'abatari bake ndetse n'abiganjemo inkumi nyinshi. N'indi label cyangwa se indi gang ukwiye kumenya